Mwagize neza gukurikira televiziyo y'u Rwanda tuje kubagezaho amakuru agiye kwibanda kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira. Kaminuza y'u Rwanda yatorewe kuzakira inama y'ihuriro mpuzamahanga rya kaminuza umwaka utaha wa 2025. Hari abikorera bo mu karere ka Nyagatare n'abandi bo mu bice bitandukanye by'igihugu nabo bavuga ko biteguye gushora imari yabo mu mishinga itanga amahirwe muri aka karere, ariko cyane cyane imishinga y'ubuhinzi n'ubworozi. Aborozi b'inkoko bo mu karere ka Rubavu bo barinubira ibiryo kubura kw'ibiryo by'inkoko zabo. Ikaze mu makuru yacu ku buryo burambuye, ngende witonze Providence Shadia, twari tubikomojeho mu kanya mu ngingo ko Kaminuza y'u Rwanda yatorewe kuzakira ihuriro mpuzamahanga rya kaminuza ku rwego rw'isi umwaka utaha 2025. Ni icyemezo cyatangarijwe i Tokyo mu Buyapani ahateraniye inama y'iri huriro. Inama u Rwanda ruzakira izitabirwa n'abantu barenga 400 bazaba baturutse mu bihugu 82 byo hirya no hino ku isi. Ubuyobozi bwa Kaminuza y'u Rwanda bwo buvuga ko kwitabira inama ibera mu Buyapani ari umwanya mwiza wo guteza imbere ubutwererane busanzwe buriho ku bigo mpuzamahanga bikomeye byo mu gihugu cy'Ubuyapani. Kwakira inama y'ihuriro mpuzamahanga rya kaminuza muri 2025 bizaba ari uburyo bwo kugaragaza u Rwanda nk'igicumbi cy'uburezi ku rwego rwa kaminuza n'urwego rw'ubutwererane mpuzamahanga. Ihuriro mpuzamahanga rya kaminuza rigizwe n'ibigo by'amashuri makuru na kaminuza birenga 300. Tujye mu karere ka Nyagatare tubabwire ko abikorera bo muri aka karere ka Nyagatare n'abandi bo mu bice bitandukanye by'igihugu bavuga ko biteguye gushora imari yabo mu mishinga itanga inyungu ndetse itanga n'amahirwe y'ishoramari, ariko cyane cyane imishinga ishingiye ku buhinzi n'ubworozi. Ibi babivugiye mu ihuriro ry'ishoramari ryiswe Nyagatare Investment Forum. Inkuru irambuye yateguwe na Tuyishime Olivier. Hashingiwe ku miterere y'aka karere ka Nyagatare kazwiho kuba karangwamo ubworozi ndetse n'ubuhinzi, byombi bigikeneye gutezwa imbere. Muri iri huriro ry'ishoramari ryabereye mu karere ka Nyagatare hagaragajwe ko hagikeneye kubakwa inganda zitunganya ibyo kurya by'amatungo, kuko aborozi b'inka barenga 19,500 bagomba kubona umukamo ungana na litiro 650 ku munsi zikenerwa n'uruganda rw'Inyange. Ku ruhande rw'ubuhinzi ho haracyakeneye kongera ubwanikiro n'ubuhunikiro bw'imyaka, cyane ko kuri hegitari 77,179 z'ubutaka buhuje busarurwaho toni 2,300 z'ibigori buri mwaka zikabura aho zihunikwa. Ibyo bigatera abahinzi kugurisha ku giciro gito. Abashoramari bamaze kwerekwa aya mahirwe biyemeje kuyashoramo imari, kuko niba ushaka amata ukaba udafite igituma inka zikamwa ari byo by'ibyazo ubwo biba byapfuye. So biragaragara yuko ari inzira imwe ya mbere nangwa se ikintu kenewe cyane kuri uyu mwanya ari ugushaka ukuntu twashaka ibitunga aya matungo. Urebye neza ukoze urukana rwa feeds ibyo kurya by'amatungo ni isoko riri open, bivuga yuko uyu mwanya uko mbyumva nanjye nabona hari inzira umuntu yakora kandi bigashoboka, cyane ko ibikenewe by'ibanze birahari. Kubera ubuhinzi bw'ibigori buri ku rwego runini, ariko hakaba hatariho ububiko bwaho bumishiriza naho babika umusaruro w'ibigori, bituma ibigori bishyirwa ku isoko mu buryo bwihuta, bityo rwa ruganda bakarucura kuko batanarucuze bya bigori birabora bigapfa ubusa, bigatuma bihutira kubitanga hakiri kare. Nk'aho ngaho numva nahashyira ukuboko kwanjye mu gukora ububiko bw'umusaruro. Kuba muri gahunda y'igihugu yo kwihutisha iterambere mu cyiciro cyayo cya kabiri NCT2 mu ngingo yayo ijyanye n'ishoramari, hifuzwa ko iri shoramari zava kuri $2.2 billion z'amadolari ya Amerika ririho muri uyu mwaka rikagera kuri $4.6 billion mu mwaka 2029. Minisitiri w'ubucuruzi n'inganda Prudence Sebahizi yasabye abakora ishoramari guhanga amaso hari amahirwe muri aka karere kugira ngo iyi ntego izagerweho, cyane ko ngo minisiteri ayoboye yiteguye korohereza abakora iryo shoramari. Akaba ariyo mpamvu rero dushaka ngo ishoramari naryo ryikube kabiri rive kuri $2.2 billion z'amadolari ribe ryagera kuri $4.6 billion z'amadolari muri imyaka itanu. Hanyuma ibyo bikajyanaho nuko tubafasha kubigeraho. Ikigo cyacu ikigo cy'igihugu cy'iterambere RDB cyashyizeho ingamba zitandukanye mu bijyanye no korohereza kwandikisha umushinga, mu bijyanye no korohereza gutangira business, ndetse no mu bijyanye no kubafasha kugeza ibyo bakora ku isoko
izo ngamba zose zirahari. Mu rwego rwa Minicom twashyizeho ibyanya by'inganda, mu kuvuga aho inganda zishobora gukorera. Dufite ahantu hageze ku 10 mu gihugu hose. Icyo washaka gukora tukwereka aho gikorera, tukagufasha no gushyira ibikorwa remezo by'ibanze aho uzakorera nk'imihanda, amazi n'amashanyarazi. Muri aka karere ka Nyagatare hari kuhanagaragara indi mishinga ku ishoramari yatangiye no gukorwa. Urugero ni Gabira Agri Business Hub, Muvumba Multipurpose Dam, Kagitumba Irrigation Scheme ifasha abahinzi kuhira imyaka, uruganda rw'Inyange rwakira litiro z'amata 1650 ku munsi n'iyindi. Ubuyobozi bw'aka karere bugaragaza ko mu rwego rwo gufasha iterambere ry'inganda hamaze kuboneka hegitari 200 zigomba kugirwa icyanya cy'izo nganda. Iri ni ihuriro ku ishoramari ryateguwe mu nsanganyamatsiko igira iti gufungura amahirwe y'ishoramari. Olivier Tuyishimire, mu karere ka Nyagatare. Arakoze cyane Olivier. Tuve i Nyagatare tujye mu karere ka Rubavu tubabwire ko aborozi b'inkoko muri aka karere binubira ibura ry'ibiryo by'inkoko. Baratunga urutoki abacuruzi babyo ko banga kubibagurisha abahano mu Rwanda bakabijyana mu mujyi wa Goma, kuko ngo bahafite isoko rishyushye ku giciro kiri hejuru ugereranyije n'icyo mu Rwanda. Freddy Ruterana. Ahorerwa inkoko kubona ibyo zirya biri kugorana nk'uko aborozi babigaragaza. Nyine buru gutuma ibiryo ugatuma umunyonzi akakubwira ngo byashize. Bavuga ko ibiryo by'inkoko biri kugurwa n'umugabo bigasiba undi. Abacuruzi babyo bari kubigurishiriza mu mujyi wa Goma muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho bagurirwa ku giciro kiri hejuru kuruta mu Rwanda. Mpamvu ibiryo byahenze, ibiriya biryo byakoreshwaga mu Rwanda gusa. Ariko itworora inkoko tugemura muri Kongo, muri Kongo bakaza kugira inkoko mu Rwanda. Muri Kongo boroye inkoko zirenze zo mu Rwanda. Ibiryo byose biraza ugasaba mu Kongo mana aravuze ati nge mfite 2000 by'inkoko. Iyo modoka ikigera mu makoro yose bahita bayipakira ikayirekera muri Kongo. Impamvu ibiryo byabuze bari abakongomani bari kubifata bakabijyana iwabo. Bikuza bagahita babyambutsa muri Kongo. Ibiryo by'inkoko zitera amagi byaguraga amafaranga 2250 mu mezi 5 ashize. Aborozi bavuga ko biri kugura amafaranga 32250. Naho iby'inkoko z'inyama byaguraga 32250, ubu biri kugura 36650. Naho ibiryo by'inkoko z'imishwi byaguraga amafaranga 32250, ubu biri kugura amafaranga 38300. Abacuruzi b'ibiryo bahagarariye inganda mu karere ka Rubavu hamwe ntabyo bari bafite ko nkuko mubibona na stock isa nka bibereyeho. Ariko naho biri, ababifite bemeza ko ibura ryabyo ryatumye bike bafite ibyinshi muri byo bahitamo kubigurishiriza muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho isoko ryagukiye kandi rimeze neza. Ugereranyije ibyinshi bijya muri Kongo, byinshi bijya muri Kongo kuko mu Rwanda ntabwo dufitemo abomezi baba bafite imbaraga nyinshi cyane ugereranyije no muri Kongo. Mu Rwanda usanga umuntu ufite inkoko nyinshi afite nk'inkoko nka 500, 400, ariko muri Kongo ni 2000 harimo umuturage umwe ubuzifite. Ubwo twebwe twahise dushaka abadilas bashatse abakongomani bava ahangaha bava muri Kongo bakajya kwirangura ku Ruganda. Ubwo navuga ko kantite nini yacu iva ku Ruganda nyirizina ikambuka ijya muri Kongo. Kwaguka ku isoko ry'ibiryo by'inkoko ntabwo ariyo mpamvu yonyine yatumye bihenda. Minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi ivuga ko indi mpamvu ari uko ibigori na soya bikorwamo ibi biryo umusaruro wabyo wagabanutse. Ubu tuba tugeze igihe ibyo twahinze mu bihembwe by'ihinga byashize bigenda bigabanyuka isoko. Niho rero usanga nk'ikiro cy'ibigori cyaguraga 300 ku mwero, ubu kiragura 550 no kurenga. Nta kuntu watekereza ko ibiryo by'amatungo bishobora kugumya kugura amafaranga makeya ntayo byaguraga ku mwero. Minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi yizeza aborozi b'inkoko muri Rubavu kuba uwakenera ibiryo yabibona. Ikibazo cy'ikimenyekana minisiteri yavuganye n'abacuruzi babyo atanga umurongo ngenderwaho. Freddy Ruterana, mu karere ka Rubavu. Arakoze Ruterana. Reka tuvuge ku burezi, tubabwire ko abarimu mu mashuri abanza bo bavuga ko impinduka mu masaha yo gutangira amasomo zatumye abana biga neza, mu gihe mbere bagiraga ku ishuri bagifite ibitotsi bari gusinzira. Hari ababyeyi n'abarezi bo mu mujyi wa Kigali bo bavuga ko iki cyemezo cyazanye impinduka mu myigire y'abana, kuko ubu batakirirwa basinzira ndetse bagatsinda neza amasomo yabo. Kwigira Isa arakomeza n'inkuru irambuye.
gutangira amasomo byavuye mu masaha moya za mu gitondo bishyirwa saa 2 n'igice guhera muri mutarame 2023. Nyuma y'umwaka umwe n'amezi 10 abarezi bavuga ko byafashije gutuma abanyeshuri batangira amasomo baruhutse neza. Babasha kubyuka mu gitondo ababyeyi babo bakabategurira icyo kunywa bakagera mu ishuri noneho bameze neza. Biratandukanye cyane mbona ubu ngubu ubwo bagera ku ishuri hakeye aribwo byiza cyane kurusha mbere. Abana baza baruhutse baryamye basinziriye ku buryo igihe cyo kwiga abana ubona bakurikira ndetse twizera yuko n'umusaruro wabo dukurikira ku mwaka ushize aho twabitangiriye tubona umusaruro w'abana mu mitsindire byaragiye bizamuka. Uko bagaragara nk'abananiwe kandi bafite ibitotsi ariko ubu ngubu kuko basigaye babyuka ku gihe kiti atari kare cyane batazindutse hariho impinduka ikomeye twadushimira Leta y'u Rwanda yashyizeho iyo gahunda. Ababyeyi n'abanyeshuri bavuga ko kuzinduka byabagoraga ariko ubu batangira amasomo bageze umwanya wo gusabana. Yabateraga umunaniro mwinshi hato na hato bakanarwara kubera nyine kuzinduka bataruhutse bihagije ariko ubu kubera basigaye bajya kwiga hakeye rwose ubona ko abana bameze neza barimo baratsinda. Igihe muhe abagifite ibitotsi byinshi cyane none ubu ngubu umwana nyine kubera ko aba yakangutse ku gihe akarira ku gihe agenda yakangutse nta kibazo afite. Turajyana tugasinzira tukabona n'ababyeyi bacu kandi ntitugire ibibazo byo mu mutwe byatugiramo. Bigaga nkumva ntabwo meze neza nkumva ndimo ndasinzira mu ishuri. Ubu ngubu nyine bisigaye ari byiza ubona umwana munini wo kuruhuka ukabura n'isezi ababyeyi bawe ukaza ku ishuri wishimye ugakurikira bigatuma utsinda. Impuguke mu burezi akaba n'umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda Dr. Ingenzi Alexandre Yusuf avuga ko aya masaha yagize uruhare mu gutuma abanyeshuri bagira ubuzima bwiza harimo n'ubwo mu mutwe. Iyo umwana aruhutse akaryama ubuzima bwo mu mutwe we bukora neza. Muri ino minsi urabona ko dufite ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe byazamutse ku rwego rukabije. Tukaba rero mu ngaruka nziza mu bantu bana byagabanyije mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe. Ikindi cya kabiri umwana waryamye akaruhuka ubwo ndi ku buzima bwabo agabanya umubyibuho ukabije ugasanga nyine imikaya yabashe kuruhuka ibyo yariye bikaba byaba digested cyangwa se byakwirakwira mu mubiri neza bityo rero bikagabanya umubyibuho ukabije. Inama y'abaminisitiri yo kuwa 11 Gushyingo 2022 niyo yanzuye ko guhera muri mutarama umwaka wa 2023 amasomo atangira saa 2 n'igice za mu gitondo agasoza saa 11 z'umugoroba. Izi mpinduka hari n'abemeza ko zagabanyije impanuka zabaga ababyeyi bajyanye abana ku ishuri banakomerezaho kujya ku kazi. Kwigira Isa i Kigali. Arakoze cyane kwigira Isa, turamushimiye. Tujye mu karere ka Muhanga tubabwire ko abafatanyabikorwa mu iterambere ry'akarere basabwe kongera ingengo y'imari bagenera ibikorwa binini kandi bizana imibereho myiza y'abaturage. Urwego barimo ngo bakwiye kwita cyane muri iyi minsi ku miturire kuko imibare y'abakeneye amacumbi muri aka karere ikiri hejuru. Alex Namahoro yaduteguriye inkuru irambuye. Muri uyu mwaka w'ingengo y'imari wa 2024-2025 hatangijwe icyiciro cya mbere cy'umushinga wo kubaka inzu 20/80 zikenewe mu gukemura ikibazo cy'abadafite aho batuye mu murenge wa Nyamabuye. Inyigo yagaragaje ko hakenewe miliyoni 121 ariko abafatanyabikorwa bamaze kwemera uruhare rwa miliyoni 5,444. Ni ikibazo kitarimo gukemuka ku muvuduko wifuzwa, ari nayo mpamvu hasabwa uruhare rwisumbuye rw'imiryango ifatanyabikorwa y'akarere ka Muhanga. Usanga wenda proje nyinshi z'abafatanyabikorwa abafitemo iyo domene yo kubakira abatishoboye ku buryo yatangira inzu hasi akayirangiza atabisabwe wenda n'inzego za local government, inzego z'ibanze. Ntago imiryango myinshi ubona ko yari yinjira muri iyo domene, ariko iyo tubisabye barabikora. Ariko birumvikana babishyize muri bije, babiplanifiye, babiteganyije. Urumva ko na bije yaba nyinshi kuruta ko wenda twabisaba nk'inzego z'ibanze bagashakishaho bije yo kubikora ituruka.
uruhare rw'abafatanyabikorwa rudahagije mu kubakira abatishoboye ni ikibazo kirimo gukorerwa ubuvugizi mu miryango itari ya leta 66 ibarurwa mu karere ka Muhanga. Muri uyu mwaka w'ingengo y'imari irakoresha miliyari 4,700,000,000 mu bikorwa bitandukanye, ariko iranengwa cyane kwibanda ku bukangurambaga n'ibindi bikorwa bitagaragaza umusaruro ufatika mu baturage. Harerimana Jean de la Providence ni umuyobozi wa Société Civile mu karere ka Muhanga, akavuga ko igenamigambi ry'iyi miryango rikwiye kunozwa rigahuzwa neza n'iry'akarere, kuko aribwo abafatanyabikorwa bajya bategura amafaranga yo gukoresha mu mishinga iremereye. Uyu munsi rero iyo havuze nk'icyo gikorwa cyo kubakira abatishoboye, bahita bavuga ko ni igikorwa cya leta kurusha uko ari cy'amawenshi, kuko muri misiyo yabo nini cyane no guhindura imyumvire, nubwo hari imiryango imwe itari yose iza muri economic mu gufasha ibintu biri economic, ugasanga icyo gikorwa cyiza gicanye ku maso kivuga ngo nimwubakira abatishoboye, akenshi ntabwo bagiha agaciro nk'uko ubuyobozi wabo byifuza, bityo bakagenda biguru ntege. Umuyobozi w'inama njyanama y'akarere ka Muhanga Nshimiyimana Gilbert atangaza ko barimo kugirana ibiganiro n'abafatanyabikorwa, kandi ngo baratanga icyizere ko bashobora kuzongera uruhare rwabo mu bikorwa bigari. Umubare munini w'abaturage batuye mu manegeka bakiri mu manegeka nabwo tubabara nk'abadatuye ahantu habakwiriye, n'ubundi dufatanya na JAF turafatanya, ni ikibazo duhora tuganiraho ku buryo bagira uruhare mu gufatanya n'akarere mu gukura abaturage mu manegeka tubashakira ahantu heza ho gutura. Ntabwo wenda bose banganya imbaraga, ariko n'abandi wenda nubwo nta mbaraga nyinshi bafite bashaka gukora ibyo bashoboye, ariko bashingiye ku igenamigambi ry'akarere. Nk'urugero hari ubwo wasangaga hari abantu bafashwa n'ubundi bafashwa n'abafatanyabikorwa cyane cyane abanyamadini, ahubwo wasanga abantu barimo gufashwa ntabwo bari kuri graduation list rwa rutonde akarere kemeje b'abaturage baremerejwe mu nteko z'abaturage bakennye bagomba gufashwa. Ibyo twabyumvikanyeho, twumvikana ko igihe bagiye gutera inkunga n'ubundi bazajya batera inkunga ariko bakoresheje rwa rutonde rwa graduation list. Muri uyu mwaka w'ingengo y'imari akarere ka Muhanga karateganya kubaka inzu 34 zizatuzwamo abadafite amacumbi namba, n'izindi 24 zizatuzwamo imiryango 24 n'ubundi ituye mu nzu zitabereye umunyarwanda. Hari imiryango 20 itakwibonera ibibanza, iyi ikaba igomba gutuzwa mu nzu zubatswe mu buryo 4 zijya mu kibanza kimwe 4-in-1, imwe ikaba ibarirwa agaciro ka miliyoni 26 z'amafaranga y'amanyarwanda. Alex Namahoro Imuhanga. Yakoze cyane Alex Namahoro. Tuvuge ku iterambere ry'urubyiruko, tuvuge ko ku inshuro ya kabiri urubyiruko rwegukanye ihembo bya Youth Connect na Hanga Pitch rwahawe amahugurwa agamije kubafasha kwagura imikorere binyuze muri gahunda yiswe Aguka Mentorship. Aradukunda Kayiranga Gloria. Urubyiruko ijana ruri guhabwa amahugurwa bise Aguka Mentorship Program ari gutangwa n'ikigo cya BPN gishinzwe guhanga no kongera imirimo ku bufatanye na Minisiteri y'Urubyiruko n'Iterambere ry'Ubuhanzi. Ni igikorwa cyo gutangiza gahunda y'ubujyanama ya Aguka kitezweho gutanga ibitekerezo by'ubwenge kandi bigira ingaruka nziza, bigategura umwanya mwiza wo gukura no kongera ubushobozi bw'abashoramari bakiri bato mu Rwanda, nk'uko niyo shuti Israel na Mugisha Rusaro Kelly babigarukaho. Rero ku ruhande rwanjye ndabona bizamfasha kubona umwanya uhagije wo kuganira n'abamentors n'abandi ba entrepreneurs, bikamfasha gusubira muri paperwork nkakora business plan neza, ariko ngamije kugira ngo ibikorwa byanjye bigere ku bahinzi benshi. Yewe mu byo nteganya gukura hano n'ubumenyi buzamfasha kwagura ikigo cya Autism Foundation, aho nteganya ko nzava ku rwego rumwe nkajya ku rundi. Ushinzwe ibikorwa muri BPN Izabayo Diane yavuze intego z'iki kigo muri rusange kuri aba barwiyemeza mirimo bakiri batoya. Muri rusange BPN job creation ku Banyarwanda no gutanga akazi ku Banyarwanda. Iyi program nayo nayo ntitandukanye. Iyi nayo dufatanyije n'aba ba partners bacu, turifuza ko aba barwiyemeza mirimo bava ku rwego rwo kuba bihangiye umurimo ubaha akazi bubwabo, bagatanga akazi no kurundi rubyiruko.
ariko kandi zikaba ari businesses twizera ko zishobora kuba sustainable. Ntiyaba ari ya business umuntu akora umwaka umwe, umwaka wa kabiri akaba yatangiye akandi ka business agahora afite startup, ahubwo ari business zishobora kumara imyaka 10, imyaka 20, imyaka 30. Umuyobozi ushinzwe gahunda zo guteza imbere urubyiruko muri Ministeri y'urubyiruko Ndizeye Patient avuga ko amahugurwa nkaya atanga umusaruro. First edition yatanze umusaruro ushimishije cyane, yitabiriwe n'abajeune ijana bafite businesses. Usibye kwagura ubumenyi, usibye kwagura amasoko yabo, ariko babashije no kubona no guhura n'aba investors, abo twita angel investors, muri businesses zabo. Hashowemo miliyoni n'igice za US dollars, za madorari, muri business zabo kugira ngo business zabo zaguke. Muri gahunda y'igihugu yo kwihutisha iterambere NST2, guverinoma y'u Rwanda yihaye intego yo guhanga imirimo 250 buri mwaka. Aradukunda Kayiranga Gloria, Televiziyo y'u Rwanda. Arakoze cyane Gloria. Abatuye mu mujyi wa Kigali bavoma ku mavomo rusange bavuga ko mu gihe cyo kuvomesha uba avomesha yadahari bibakerereza ndetse bigatuma badakora imirimo yabo uko babyifuza. Kwigira isaha rakomeza n'inkuru irambuye. Mu murenge wa Ndera mu karere ka Gasabo ni hamwe usanga amavomo rusange, ariko aho twageze twasanze uvomesha adahari. Abaje kuvoma batubwira ko bamenyereye kumutegereza yaza akaba aribwo bavoma. Iyo agiye kurya turamutegereza cyangwa tukamuhamagara, iyo nje ngasanga atariho kuko nzi ko akesha akunda kuba ariho ndabyihanganira nyine tunkakomeza nkamutegereza. Nubwo aba bategereza uvomesha, hari andi mavomo rusange mu mujyi wa Kigali yashyizweho uburyo bw'ikoranabuhanga ku buryo niyo uvomesha adahari bakozaho ikarita yabugenewe bakavoma, uburyo bemeza ko bwateje imbere serivisi zo kubona amazi. Twebwe dukoresha ikoranabuhanga baduhaye aje bita karita yacu y'amazi bidufashe kuba tutasanga abangaba bari hano banyereka zo kamazi. Dufite karita yacu tugakozaho tukigendera, waza saa sita z'ijoro, waza saa tanu badahari ukozaho ukavoma ukagenda, kuko bari amafaranga gusa bagushimye. Tuvoma twifashishije ikarita, ikarita y'amazi ni ikarita bazanye, ni inzu nziza nyine ziratworohera kuko nk'iyo uje kuvoma ugasanga badahari ushobora gukozaho ikarita yawe ufite amafaranga ariho Umubyeyi wa Mahoro Delphine ni rwiyemezamirimo ucuruza amazi mu kagari ka Kagugu mu murenge wa Kinyinya. Avuga ko usibye serivisi abakenera amazi babona, nawe atagihomba kuko amazi atakimeneka nka mbere. Twarafungura robine tukavoma, hanyuma abaturage bakajyana amazi. Ariko nyuma baje kudukorera kino cyuma, batuzanira cyuma n'amakarita, noneho hanyuma umuturage akaza akavoma amazi akojejeho ikarita. Biramfasha cyane, mbere amazi yaramenekaga njyewe ngahomba, ariko ubu ngubu litiro veni iyo zuzuye amazi arahagarara, birahagarara icyuma kirabihagarika. Nta kuvuga ngo aramenetse, nta kuvuga ngo umuturage umuhaye atuzuye, uyiruzura nta kibazo, umuturage akishima nanjye nkishima. Kabasha Asafu uyobora umushinga wazanye ubu buryo bwo kuvoma amazi hifashishijwe ikarita koranabuhanga binyuze mu kigo gishinzwe isuku n'isukura WASAC, avuga ko bwatangiye ari igerageza ariko umusaruro butanga ugiye gutuma bugezwa n'ahandi mu gihugu. Uyu mushinga rero wazanye tekinoloji, naho kuvuga ngo wenda ni nshasha, mu rurimi rw'icyongereza bita ngo ni prepaid water meter, aho umuntu yishyurira serivisi mbere yuko ayikoresha avoma. Byakemuye ibintu byinshi. Icya mbere nk'uko wenda mwabibonye, ni uko umuturage ashobora kubona amazi igihe cyose ayashakiye. Ikindi cya kabiri ni uko akoresha kariya gakarita ashobora gucunga neza uburyo akoresha amafaranga ye. Gahunda ya WASAC, nubwo wenda mu by'ukuri navuga nk'uhagarariye WASAC, bitewe ni ingaruka nziza zi pilot,
cyuko bifuza iko zagera mu gihugu cyose. Ubu buryo bwo kuvoma hifashishijwe karita koranabuhanga n'umushinga watangijwe mu Rwanda muri 2019 ari gerageza. Utangirana n'amavomo 58 muri Kigali no mu ntara. N'uburyo bwatanga umusanzu mu kugabanya ikiguzi cy'amazi no gutanga serivisi inoze ku mavomo rusange mu gihe bwagezwe henshi mu Rwanda. Kwigira Isa i Kigali. Rakoze cyane kwigira Isa. Bamwe mu batuye mu mirenge yazazana na Rukumberi mu karere ka Ngoma barishimira umushinga wo kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima haterwa ibiti gakondo. Ibi biti ngo bizajya bifasha kuvamo imiti nkenerwa kandi umushinga ubwayo bawubonemo ibitunga imiryango yabo. John Bicamumaka. Bakita umunazi. Iki kera rero abaturage bo mu murenge wa Zaza bavuga ko bishimira kongera kubona icyanya cyateguriwe ibimera n'ibindi binyabuzima gakondo byari mu nzira yo gukendera, ariko ikiruse ibindi ngo nuko uyu mushinga wo gutegura iki cyanya wazamuye imibereho yabo, kuko babonyemo akazi bakaba bazanakomeza kubyaza umusaruro iki cyanya. Uyu mushinga hari ikintu uri kumarira, unsigaye ntangira mituweli ku gihe. Ikindi nanone uyu mushinga wamariye nagiye mu itsinda ndizigamira nkuramo amafaranga mbasha kugura inkoko 10 zitera amagi, naguzemo n'ikibwana cy'ingurube kandi mbona n'umwambaro abana banjye nkababonera ibyo kurya ntavunitse. Turizera ko ibiti bya gakondo bigarutse. Inyamaswa zari zaragiye, habaga amasha, habaga impongo, habaga inzobe, ibyo byose byari byaracitse. Ugiye kugaruka hagarukiye n'ubwoko bw'inyoni zarikaga mu biti, izo zose zarigendeye, kandi tukabona n'imiti yo kuvura abacu. Bamwe muri twe hari abatari bazi ibiti kuko twakuze byaracitse, kandi n'abana tubyaye nabo bifite akamaro kuko bazabasha kumenya ibiti byari byaracitse bakamenya ibyari byo. Ikindi kandi twize kubungabunga ibidukikije, kuko twaje kwigishwa uburyo ikirere cyagiye kimera nabi bitewe n'uko ibiti byagiye bicika. Gutegura ingemwe z'ibiti zigaterwa nabyo ngo bisaba ubushishozi no gukurikirana icyatewe birindwi ibyonnyi, nk'uko umutekinisiye ushinzwe ibiti abivuga. Imirama igenda ikusanywa mu bice bitandukanye aho igenda iboneka. Muri iyo mirama haba harimo imizima n'iyapfuye, iyapfuye tukayikuramo noneho tugatunganya imizima. Imizima rero tuyigeza muri pepinyeri, haba hari uburyo butandukanye bitewe n'umuramu wariwo. Hari iyo bidusaba cyane cyane ko iyi mirama gakondo itinda kumera, hari idusaba kuyicanira mu mazi ikamaramo iminsi runaka, hari idusaba gushyiramo amaganga, hari idusaba nyine tekinike zitandukanye. Izo tekinike rero zimaje gukusanywa turaza twayishyira mu bihumbikiro ikamaramo igihe runaka. Umwobo ducukura bari santimetero 40 kuri 40 akagenda akawucukura neza nka mbere y'ibyumweru bibiri yuko atera, ubwo ingemwe ziba zaramaje gutunganywa zarakuze akagenda akarutera. Kwamaje kubona ko umuyenzi wawushinze iyo umaje gutera igituka ashingaho umuyenzi ko uwo musi udashobora kugira gute kujyata, ariko umwihariko w'ibiti gakondo wo twabonye ko umusi utajya ubyataka cyane kuko bisa nkaho bimenyeranye. Gutegura icyanya cy'ibiti gakondo bikorwa ku bufatanye n'akarere ka Ngoma n'umushinga TREPA. Umushinga ukaba umaze umwaka utangiye. Umuyobozi w'akarere ka Ngoma wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu aragaruka ku nyungu z'ahazaza hawo. Twatangiye kuhatera ibiti gakondo ku buryo tugiye kuzana ibiti by'ubwoko 50 bwacitse. Biragoye kuba uri nka Kigali, kuba uri n'ahandi mu gihugu ukabaza igiti cyitwa umugu, umuko, umurinzi ukabibura. Ariko ibyo biti byose bigiye kugaruka, harimo gutanga akazi ku baturage birumvikana, ariko harimo no kubungabunga ikirere. Biti ni ibiti byakoreshwaga cyane ndetse n'abanyarwanda mu gukora imiti yacu ya gakondo kandi yavuraga neza. Byose bibumbiye hamwe hakazaba harimo n'umushinga wo kororamo inzuki, na bwa buki buzavamo bukazaba uri umwimerere. Hegitari 19 nizo hatunganyijwe mu murenge wa Zaza hamaze gutegurwa no guterwa amoko hasaga 30 y'ibiti gakondo, naho hegitari zigera kuri 20 zatunganyijwe mu murenge wa Rukumberi. John Bicamumpaka, Televiziyo Rwanda, Ingoma.
Zekane John mu Rwanda Ministeri y'Ubuzima itangaza ko kugeza ubu 90% by'abangavu bamaze gukingirwa kanseri y'inkondo y'umura. Intego nuko mu mwaka wa 2027 bazaba bamaze gukingira abangavu bose. Juventine Muragije Maria na Nkuranga Patrick baduteguriye inkuru irambuye. Ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC kivuga ku Rwanda bamaze imyaka irenga 13 rukingiriye kanseri. Abangavu bakingiwe kanseri bavuga ko byatumye bumva batekanye. Bankingiye inkondo y'umura. Byakiriye neza cyane kuko ubu ngo ufite umutekano uhagije wo kuba natarwara kanseri y'inkondo y'umura. Inkondo y'umura bima umutekano ko wenda nazandura kanseri y'inkondo y'umura. Umuyobozi w'ishuri rya Groupe Scolaire Ndera Sindahaba Pascal avuga ko kuba bangavu bakingirirwa ku ishuri ari intambwe nziza kuko bituma badacikanwa. Abakozi b'ikigo nderabuzima bakaza tukabashakira ahantu bakorera bavuzanye n'ibikoresho byose bikenewe hanyuma abana bagakingirwa. Ni gahunda igiba hafi buri mwaka kuko no mu mwaka ushize nabwo twarayigize kandi ni igikorwa kigenda neza muri rusange. Icyakora ku rundi ruhande haracyari imbogamizi ku gukingira abangavu biga mu mashuri yigenga kuko ndi kubwa Imana Henry uyobora ishuri ryigenga rya Kigali Infants Academy mu mujyi wa Kigali abivuga. Tukaba twasabaga ko badufasha aba bana dufite nabo bafite imyaka 12, 13 nabo bakingirwa ku kigo apana ababyeyi kuba babafata bakabajyana ku bigo nderabuzima babaye badufasha bakaza bakabikora hano ku kigo bakabikorera icyarimwe byaba ari byiza cyane. Umuyobozi wa gahunda y'igihugu y'ikingira muri RBC Sibomana Hassani avuga ko hari ibigane birimo gukorwa abo bireba bose kugira ngo abanyeshuri bose bakingirirwe ku mashuri yose mu gihugu yaba yigenga ndetse n'amashuri ya leta. Ariko imbogamizi ntabwo zabura, ntabwo bose byumva kimwe mu bigo by'amashuri. Aho usanga buri gihe tubona amakuru aturutse ku bigo nderabuzima kogurwa no kugira ngo binjire mu bigo bimwe na bimwe cyangwa se abana byinjiramo, ugasanga n'ubuyobozi bw'ibigo by'amashuri ntabwo bakundiye kubakingira abana kubera ko bagomba gutegereza ko ababyeyi b'abana baba babyemeye ndetse bakanabyandika. So rimwe na rimwe ugasanga ni imbogamizi zishobora kuba zatuma hari abana bashobora kuba bacikanwa cyangwa se bakanakingirwa nyuma y'abandi. Ariko tukaba twafatiye umwanya kugira ngo twibutse ibigo byose by'amashuri byaba byigenga cyangwa se n'ibishamikiye kuri leta cyangwa se n'ibya leta ko mu by'ukuri iyi ni gahunda yo gufasha abana kugira ngo tubarinde ibijyanye na kanseri y'inkondo y'umura. Ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC gitangaza ko abangavu bari munsi y'imyaka 15 bakingiwe kanseri y'inkondo y'umura bangana na 90%, mu gihe abagore n'abakobwa bari hagati y'imyaka 35 na 45 basuzumwe neza iyi kanseri nabo bangana na 70%. Juventine Muragije Maria, i Kigali. Arakoze cyane Juventine. Naho ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi cyagaragaje ko umusaruro wari witezwe mu gihembwe cy'ihinga cya 2025A kitazakomwa mu nkokora y'imvura yatinze kugwa kuko leta yunganira abahinzi bahabwa imbuto zihanganira imihindagurikire y'ibihe. Jean Paul Turatsinze. Mu gihembwe cy'ihinga cy'umwaka w'2025A ibihingwa mu mirima kuri bimwe mu bice bishyuha byakabaye biri kugera igihe cyo kwera. Gusa imvura yatinze kugwa bituma abahinzi batera imbuto bakererewe, ndetse bumwe mu butaka bwahinzwe ntibwashyirwamo imyaka yari yarabugenewe, bituma hafatwa irindi genamigambi ry'ibyahingwamo. Bamwe mu bahinzi bagaragaza ko nubwo bakomwe mu nkokora n'iyi mihindagurikire y'ikirere bunganiwe na leta ubutaka bwose bwahinzwe bushyirwamo imyaka, cyakora ngo hari abifumbira itagereyeho ku gihe. Igihembwe cy'ihinga nubwo imvura yatinze kugwa ariko twebwe aho duhinga cyane hari amazi mu gice cyo mu gishanga hejuru, nabwo twategereje ko imvura igwa kuko nta buryo bundi buryo twari dufite bwo kuhira. Dusigaye twiranda tugakoresha ibishingwe, ugatera ibigori ukarumbya, no guhanukura dutera ibishyimbo ku murongo ukarumbya kubera kubura ifumbire. Ikiduhangayikishije ni uko tutabonera ifumbire kugira ngo baduhe n'ifumbire duhinga, tutari kumbaza ngo ni inzara n'icyangombwa cy'ubutaka. Ntabwo byoroshye kubona ifumbire, ntabwo bayiguha. Mu ngendo abadepite bagiriye hirya no hino mu gihugu bareba ishyirwa mu bikorwa ry'igihembwe cy'ihinga cya 2025A basanze mu ikoreshwa ry'ifumbire mvaruganda harabayemo ibibazo bitandukanye, hamwe ntiyagera ku bahinzi. Visi Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko umutwe w'abadepite Uwineza Berlin avuga ko ibibazo biri mu bikoma mu nkokora abahinzi. Muri gahunda ya Smart Nkunganire haracyarimo n'ikibazo cyo kwandika abahinzi bayikeneye, aho usanga
igaragaza ko abahinzi biyandikishijemo ikagaragaza ko babonye ifumbire cyangwa imbuto ariko kandi ugasanga nta byabagezeho. Hari ikoreshwa ry'ifumbire mvaruganda ku ikoreshwa ku bipimo bingana mu gihugu hose kandi imiterere y'ubutaka itandukanye. Hari n'ikibazo cy'ifumbire yo kubagaza bwa mbere ibigori yatinze kugera ku bahinzi. Ibigo byigenga bigira uruhare mu kugeza ifumbire ku bashinzwe kuyicuruza ku bahinzi bigaragaza ko hakorwa ibishoboka byose ngo hongerwe ingano y'ifumbire itangwa kandi yujuje ubuziranenge. Uruganda rukora ifumbire ikorerwa mu gihugu tumaze gukora hafi toni zirenga 10,000. Ibyo ni kimwe mu bisubizo turiho tuzana kuko iyo fumbire dukora iri ku giciro cyiza abaturage barayizi, ariko ni muri bwa buryo gusubiza ikibazo cy'uko ifumbire iri higora abahinzi kuyibona. So IFTC is really big on soil health. Ikigo nyafurika gishinzwe ifumbire mvaruganda dukorana n'abashakashatsi baba ab'imbere mu kigo cyangwa hanze yacyo kugira ngo abahinzi babone ifumbire mvaruganda ibiranye n'ubutaka bwabo, imiterere yabwo, kandi ifumbire ifite intungamubiri z'igihingwa ku buryo inatuma haboneka umusaruro mwiza. Ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi RAB kigaragaza ko nubwo imvura yatinze kugwa ariko leta yakoze ibishoboka byose yunganira abahinzi ku mbuto zihangana imihindagurikire y'ikirere. Umuyobozi w'ishami rishinzwe inyongera musaruro mu kigo RAB Daniel Rwebigo avuga ko ikiri kunozwa ari uburyo bwo kujya haterwa ifumbire mu mirima hagendewe ku mwihariko wa buri gace aho gutanga ifumbire mu buryo bwa rusange. Imbuto y'ibishyimbo yaratanzwe ku masite atandukanye ndetse n'imbuto y'imigozi y'ibijumba iratangwa ndetse n'ubikaba igikomeje gutangwa, nicyo kimwe n'imbuto y'imyumbati. Ibyo byose bikaba rero biza byunganira imbaraga abahinzi bashyiramo kugira ngo hahandi habaye ibibazo by'izuba mu by'ukuri ingaruka zigabanuke cyangwa se tubashe gukumira icyuho cy'umusaruro cyashoboraga kuboneka. Igisubizo ni uko ubu hari umushinga wa leta n'abafatanyabikorwa bayo witwa Rwasis Rwanda Soil Information System ufasha kugira ngo habeho gupima ubutaka bwo mu bice bitandukanye by'igihugu ku buryo tumenya agace runaka ese bitewe n'imiterere yako yihariye gakeneye ikigero kingana iki cy'ifumbire. Urugero, niba twakoreshaga ibirijana muri rusange ku buhinzi bw'ibigori guteza imbuto y'ibigori yenda mu gace k'ahantu Nyamagabe twapimye bigendewe ku byagaragajwe n'iryo suzuma hakenewe wenda gushyiraho ifumbire ya DAP itari ya indi ijana kuri hektari. Muri iki gihembwe cy'ihinga byari biteganyijwe ko azahinga ubutaka buri ku buso bukabakaba hegitari 800,000 ndetse bwose bwarahinzwe, cyakora 5% byabwo ntibwahinzweho imyaka yari ibugenewe irimo ibishyimbo n'ibigori, ahubwo abahinzi bahise bunganirwa na leta bahabwa imbuto yindi yihanganira imihindagurikire y'ikirere ikaba ari nayo yitezweho mu kuzaziba icyuho cy'umusaruro wari witezwe. Jean Paul Turatsinze mu mujyi wa Kigali. Mwakoze cyane kubana natwe mu makuru ya televiziyo y'u Rwanda yo kuri amanywa. Ndabashimiye ngene witonze Providence Shadia. Mukomeze kugira ibihe byiza munongerwa na gahunda zose televiziyo y'u Rwanda yabateguriye.